Abatinganyi baratubeshya natwe tukabihorera. Batubwira ko ngo ari abantu babiri bahuje ibitsina ngo baba bakundana, kandi ngo akaba atakunda undi muntu w'ikindi gitsina badahuje igitsina. Ni ukubera iki iyo muri gukundana wowe n'uwo muntu wawe harimo ugerageza kwigira nk'umukobwa? Kubera iki mu basore babiri bakundana baryamana bahuje igitsina harimo ushaka gufata imyitwarire nk'iy'abakobwa, akishyiraho nyine make-up nk'abakobwa cyangwa se n'abagore, akagerageza kwiyambarishwa twa twenda twose abantu b'abagore bambara? Kubera iki niba mukunda abasore cyangwa se mukunda abagabo bagenzi banyu, muri mwebwe harimo ugerageza kwitwara nk'aho ari umugabo, undi akitwara nk'aho ari umugore? Ibyo bintu nkeneye ubusobanuro, mubitubwire neza, naho ubundi muratubeshya. Mukunda abakobwa, ahubwo ni uko mufite ipfunwe ryo kubyemera. Ahubwo ikibazo nsigara nibaze ni kimwe: kubera iki bigutera ipfunwe gukunda umuntu uremewe n'ubundi gukunda? Ntabwo ndabyumva. Kubera iki mushaka kutubeshya ugafata imyitwarire nk'iy'umukobwa kandi uri umusore ngo ukundana n'undi musore? Kubera iki utambara nk'umusore bisanzwe? Kubera icyo utambara nk'umusore bisanzwe kandi ari wowe mugore muri urwo rukundo rwanyu rw'abantu? Kuba muryamana muhuje ibitsina byo ntabwo bikitureba, twarabirenze ibyo ngibyo. Kubera iki wiyambaka utujipo, ukishyiraho utuntu tw'utu make-up nk'abakobwa? Kubera iki? Dukeneye ubusobanuro. None se wowe namwe mwese ibyo bintu mubira ntabwo mubyibazaho? Mubona bari abantu badakunda abantu badahuje igitsina, ahubwo bakaba bafite ubwibone bwinshi cyane bwo kubyemera, bakaba badashaka kubyemera? Hoya, ni ukubera iki? Njye nibyo nkeneye kumenya. Naho ubundi mukunda, niba uri umusore uryamana n'umusore mugenzi wawe, ukunda umukobwa, byemere. Kuki utabyemera? Biguteye ipfunwe mu buhe buryo bino bintu? No, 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 mutubwire, mutubwire. Ntabwo ibyo bintu byumvikana na gatoya. Mukunda abakobwa, kuki mudashaka kubyemera? Nicyo kintu ntari numva neza. He?